iminsi mwicaye hano aho kuvuga icica Goliyati uri kuravuga abakobwa wasize muhira. Nabuze umukobwa nshaka se mweneze ati sinjanywa nijo ngwara asindagiye atereka nkweza amahuzo ayahe iwe gituma atari yayambaye ubwo yararuze ko hari mu insinzi gituma atayambaye ngo agende iminsi 40 bahe bamutuka bagatuka Imana yiwe bagatuka ubwoko bw'Isiraheli butaragaza butukwa ari ubwoko bw'Imana gituma atayambaye ngo agende. Dawudi ati ngaho zana ngo aramwambika ngo amwambika ati biraremereye reka mashi ndagenda uko naje mfite ico nambaye mfite ico mfite kintera kurwana n'uri ati genda ajana umuhumetsa abantu barawubuza abantu babayiriya iwacu barawutora n'uruhago rwiwe n'agakoni n'agapataro kagufi n'ikirato c'isandara Imana ishimwe oya mama nuka ku musozi gutya bakuru biyo bati nuko dusibuke umwana arapfuye tubwira data ngo byabaye biti umwana duciyeho yabananiye byanze ati ndagiye ngo aramanuka arikamukuza atora amabuye atana yashira mu ruhago arazamuka Goliyati ngo atangira guhamagara Sawuli ati Sawuli nibugiyemo baravuze ngo urubanza rwanane rwakunaniye uzutuma umwana namwe mbashimira mbere nshimiye Imana kuko iduhaye umwanya n'uburyo bwo guterana kuri uno munsi wa gatatu hano muri iri torero ry'Imana duhaye dusenga turirimba twumva ijambo ry'Imana. Imana ibiduhaye turayishimiye Imana ishimwe. Ikindi ndabashimiye abadutumiye mwaricaye bari twebwe mutora muri aba bantu benshi bangana gutya kandi bakomeye bagishoboye turashaka ariko muratwizera muradutumira turabashimiye bene data Imana ibaheze umugisha. Dushimiye abashitsi duteranye bavuye henshi nkuko babiyegereje n'abatuye hano Imana yabashishije kuza ngo dusangire ijambo ry'Imana tumaze kumva niri tugiye kongeraho. Aba bose turabashimiye mwemeye kwihangana Imana ibaheze umugisha. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana turasoma ahantu habiri udufasha gusoma nasome mu rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi ni ibice 4 umurongo wa 4 turaza kurangiriza mu gitabo ca Zaburi naho hombi dusoma kandi abakiri muno mwihangane ntidutinda kugira ngo dusengera amayetaje. Amen. Rangiriza muri Zaburi ibice 4 umurongo w'8. Amen. Urakoze Imana igumugisha. Tugiye kuganira hejuru y'ibyishimo. Umwanya mutoya mwe bakabategera tuganire hejuru y'ibyishimo. Abayumbe bakwiriye kugira ibyishimo. Abakozi b'Imana bakwiriye kugira ibyishimo. Abaririmbyi mukwiriye kugira ibyishimo. Abakristo bose bakwiriye kugira ibyishimo. Umuntu udafite ibyishimo ico ukora cyose ntaco buhaye ukora. Kuko Pawulo yandikiye Abagalatiya ibice 5:22 aravuga ngo ariko imbuto z'umwuka ngo n'urukundo, iya kabiri ngo n'ibyishimo. Kandi ibyishimo
abantu ntibaza babisobanura n'umunezero ni bibiri. Mu gitabo cy'ikirundi ifite Bibiliya y'ikirundi iho baza bavuga umunezero gusa. Ariko iyi Bibiliya yera kandi ni bibiri. Umunezero si imbuto y'umwuka. Ni mwiza kandi uradukwiriye ariko si imbuto y'umwuka. Ariko ibyishimo ni imbuto y'umwuka. Kandi ibyishimo n'umunezero bitandukanye cyane ariko namahasha kuko se n'umwe n'Imana. Kandi zishaka ngo tubigire. Iby'Imana ishaka ko tugira ni byinshi. Ariko muri ibi nabyo bibamo ibyishimo n'umunezero. Ariko umunezero mbe nkubabwira mu byahishuriwe Yohana biravuga ngo munezerwe mwishime. Ntumva ko ari bibiri kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye. Umunezero uzuba iyo baririmbye bano baririmbye turanezera. Ukavuga ngo nanesherejwe n'indirimbo cyangwa bigishije ndanezerwa cyangwa nakayatwiyegereje ndanezerwa. Ariko ibyishimo cyane umunezero uzukunda ko muno mu kanisa muno cyangwa uri wawe ukanezezwa n'ikintu wanyagahaguruka nka pasiteri Rukumbuzi akavuga ngo nguhaye inka ukanezerwa. Wagira ubuku ukanezerwa, wabyara ukanezerwa, no mu kanisa waza kumva ukumva ukanezerwa. Ariko ibyishimo ni ikintu Dawudi aravuze hano ngo shira. Imana ishimwe. Aravuze ngo shira ibyishimo mu mutima wanje biruta ibyo kuburumbuke bw'amasaka na vino. Kandi aravuze ngo nubishiramo nzoza ndyama nsinzire niziguye kuko ari we wumbaye kuba mawo. Imana ishimwe. Dawudi uyu nguyu reka ari we duheraho yavuze gutya nyuma y'intambara nyinshi zari zimaze kuba. Dawudi yarwanye intambara mu bwungeri. Idubu imusanga arayirwana arayitsinda. Ngo buce gatariraza arayirwanya arayitsinda. Iriya yiriwe ku misozi. Intambara iva ku musozi iraza. Ngo buce arwana na Goliyati w'Igati. Kandi ntiyari yatowe ngo gwiruze kurwana. Yari yiragiriye ise ngo aramutuma ngo naza aje kureba abantu baragiye none ntitukimenya amakuru yabo. Urugamba rwarakomeye tibakiza kandi usarira abo bantu sinzi ko byari zabaye. Tibaze kuvuga amakuru imuhira nimba babahumuriza kandi tibarwane babura byose kakwa kundi kwingata imenye bazabavuga. Tibaza kuvuga bati yeme urugamba rwakomeye ganone mu bimenye cyangwa bashoboraga batarahaye barwana. Baricara baraceceka isa muhamagara kugira ngo aze kureba ibyabaye ku rugamba. Agenda ari umwana muto wikoreye ibyo kurya ugemuye. Aragenda ngo ashike. Agishika gutya ngo yumva bariko baratuka Imana n'ubwoko bw'iwabo. Umugabo umwe ngo aramurangiza. Yarameze nk'igiti kiri mu irango ry'umusozi. Tiyihisha. Ngo arabaza ati sekiriya ni. Baturiyaga niwe waduhangaritse ngo aya masanga bose bariko barashukuha. Habe n'abakuru biwe batatu bari bariyo na Sawuli ubwiwe bati. Ka perezida akaja ku irondo mukavuga ngo ico iracyari ndambara. Zari zabaye kundi. Umwami w'igihugu yamahanguruka aragenda nawe ajayo. Ngo arabaza ati sekiriya ni ati ceceka uvuga bukeya atakumva. Tugize iminsi 39 y'uno munsi wa 40 ari kuri yahaye avuga. Kandi ari mu kuvuga abagabo kazamicara hasi bakiruhutsa. Bahe bashuguma batashi. Muceceke turashize. Ariko mwabagabo mwaracecetse kuva muje ku munsi wa mbere uko no kwezi mugize n'iminsi ni kuriya ati ni kuriya none bizohekeza he agatuka Imana mukamwihorera bati none tugire gute vuga bukeya ataguvuga buke. Dawudi ngo aravuga ngo jewe ngiye kurwana n'uriya muntu kandi ngo yagiraga ibyishimo. Ngiye kubabwira moteri y'Abakristo zibakaza. Umukristo utagira ibyishimo niki imodoka cyavukuyemo moteri cogenda ninki imodoka idafite essence. Ngiye kubabwira essence y'Abakristo mbabwire moteri y'Abakristo. Manshi mbabwire imbaraga z'Imana aho ziba. Imana ishimwe. Izo tuzikaza tukagenda tukaja kurwana.
ugahangana n'icyo utohanganye kandi urwo rubanza ukaruca abantu bagatangara. Waravuga ati rimwicane nje bakuru we bati Dawudi genda subira mu ntama, ati subire mu ntama muguwe mutu batuka Imana. Ceceke batuka Imana ntibari bafite kurwanira kwizera beze abera ba ati jewe ndaja kurwanira kwizera abizera bahawe rimwe gusa. Sibyo jambo batubwiye ati ndagiye batereka gatubwira umukuru aragenda baramubwira ati hano hari umwana wavuga ngo rero kurwana umeze uti mugende mumuzane twe. Baragenda barakazana bona nakahunguka gahonja kagasore ngo kari kesa gusisu isura ngo yari gitangaza ariko inyama bakagira ngo none ni inyama zirwaye. Baragenda ngo mari gushati wa mwana uraje kurwana n'uri ati ndagenda atari ko hari jambo navuze ati naravuze ngo uzosinduriye ati nzomuheza umukobwa wanje. Dawudi ati ni byo ngicyo urimo n'iminsi mu mazaha abakobwa mu Isiraheli nibo bavuze ko habuze ikidukurira umuriro ku rugo uri kuravuga abakobwa hano. Iminsi mwicaye hano aho kuvuga icica ngo ryati uri kuravuga abakobwa wasize muhira. Nabuze umukobwa nshaka se mweneze ati sinjanywa nisho ngo asindagiye atereka nkweza amahuzo ayahe iwe gituma atari yayambaye ubwo yararuze ko hari mu insinzi gituma atayambaye ngo agende. Iminsi 40 bahe bamutuka bagatuka Imana yiwe bagatuka ubwoko bw'Isiraheli butaragaza butukwa ari ubwoko bw'Imana gituma atayambaye ngo agende. Dawudi ati ngaho zana ngo aramwambika ngo amwambika ati biraremereye reka mashi ndagenda uko naje mfite icyo nambaye mfite icyo mfite kimbera kurwana n'uri ati genda ajana umuhumetsa abantu barawubuza abantu babayiriya iwacu barawutora n'uruhago rwiwe n'agakoni n'agapataro kagufi n'ikirato cy'isandari. Imana ishimwe oya mama nuka ku musozi gutya abakuru biyo bati nuko dusibuke umwana arapfuye tubwira data ngo byabaye biti umwana duciyeho yabananiye byanze ati ndagiye ngo aramanuka rikamukuza atora amabuye atana yashira mu ruhago arazamuka Goliyati ngo atangira guhamagara Sawuli ati Sawuli nibugiyemo baravuze ngo urubanza rwanane rwakunaniye uzutuma umwana uriya ni utumye muri abo bahungu ndibukwirwa mbona hariya kandi bakuru we ngo bari barebare siko wa munsi yariko batora Samuel ngo yariko yamatora ibinangananga Imana ati mureka shina nshatumye Imana izabatora yatoraga atarwanira ukuri abatorwanira kwizera yo batora ariko gatoye ngo kaze atumwami nguyu musuke amavuta aragenda ngo aramubwira ati wa mwana we baguhenze genda ngwini gira nkwice ibisiga bikurya kandi yari yahize ijambo rivuga ngo ni nkwica nimisha umwisiraheli ngo muzoba abantu bukudukorera kandi nanje ni munica tuzobakorera. Dawudi ngo yamacece kandi yashotse amusubiza aragenda aramwegera ahantu umuntu yotera ibuye ngo arishira mu muhumetso. Twe twigeze kugukoresha cyagihe murera ishize ya mbere twaciye aha muri Tanganyika duseruka ibaraka turarenga mu Minembwe dusanga ibyonyi byabaye byinshi wahagarara ku mutwe w'umurima kanyamujongo zitse ku epfu kuvuga ngo wirukanke n'amaguru ugasanga zimaze kurya ibigori bitari bikeye batugirire imihumeso wazo uhagarara mwiranga ukawutera twarayikoresheje cyane iriye kandi nico gihe twayikoresheje amaze iguru tuguru tubiri kamwe karekare n'akandi kagufi ugashira mu ibuye amaze kwazunguza. Bibiliya y'ikinyarwanda ivuga ngo araribike arekere byo arazunguza ngo amare kubona imbaraga zabaye ukarekura ko kagufi ugasigarana umugufu ufasha umuremure amaze ngo ibuye ryamarigenda kiyagatera niko bagaza bavuga ryamarigenda no mu ruhanga ibisanzwe umuntu azatera uwundi buye ryamwikubitaho rikagaruka
haba nubwo ryo mukomeretse ariko we ntiryaribuye yamarigenda ririnjira ricuruhura ikinyama rica amagufwa riradorongera imbere neza hari umuntu wabivuze iyi mu mutwe ngo habibyumbaga niko bazabavuga habutwumba iryo buye ngo ryari ko rigera mu kumba kamwe no mu kandi akumba gatukana akumba kagasuzugu akumba neza ibuye ryamari iryo buye ryari rimeze nk'ikintu kigiye gukoropa atakakumba k'Imana rijamu agasuzuguro asuzuguye ubwoko bw'Imana rijamu Imana ishimwe neza ngo rimare kugera hose ngo babona aranyeganyeze nka kujya ku igiti kigiye kugwa Dawudi ngo yamatekera yandi mabuye ngo arazamuka yikubisa hasi barahashitse ngo azana inkota muca umutwe ngo afata iwe ntiyirukanye ngo afata ugutwe kandi Goliyati ijosi ryiwe n'umutwe we none wanganaga n'ibafu umuntu wapimaga imetero 2 n'intambwe z'itoki ikoti ryiwe ikoti ngo ryapimaga ibiro 60 ibiro niko bibiri yivuga 60 yari umuntu n'icumu ryiwe yamafata umutwe akazamahenga maneza kuko kufashe kino kibafu ababo basigaye iriya barya abanyabwoba n'abatize ngo bariruka ngo baravuga ngo nukurara mwishe baraza bariko baca kuri Dawudi barirukanka baja gusahura nico umunyabwoba azasahura naho bazabagarukira nukwiruka babonye urugamba rutsinze akaja gusahura baragenda baja gusahura biruka iwe yamaza no mu rugerero rw'Abisiraheli umwami ati nimumuzane hano ngo amane gushika ngo aramaza ngo ariko sha nguri mwenene mwigende ntiyamubajije ariko mwigaruka aramubaza ngo ese uri mwenene ngo aramubwira ngo ndi umwana w'umugaragu wawe Yesayi w'Ibetelehemu ngo aramubwira ngo wa mukobwa ndamuguhaye ati Sawuli we ni tirikama ati ndamuguhaye ndamukugabiye nta nkwano umuja ico ni kimwe gikuyemo icakabi ubaye umukuru w'ingabo bunyine ntugitasha uramuguma hano abandi bose bagukorera hamagaye abagenerali n'abamajora ati muze hano batizora umusirikari mukuru w'ingabo hano mu gihugu cyacu bwakeye mu gitondo ari mu ntama mu mugoroba abagenerali barakawuka sebo bakineza bagira bati turakuramukiye Dawudi mwene Yesayi umuntu umeze nk'umutima w'Imana Imana ishimwe Dawudi aratwara ariko bukeye uwo nyine wamuhaye abari gutangira kumuzanaho intambara twavuze ngo yishe idubu yica intare arwana na Goliyati Sawuli ni umwisiraheli kandi ni sebukwe bacu abahemu barahaba ariko Sawuli yari wa mbere umuntu azatera umukwe icumu umukwe azaseruka ukabura ibyicaro ariko we ngo yama abagore ngo bararirimba ati tujane wa mutwe urugerero rwashira batabafilistiya ni muze dutahe baraza ngo baje gushiki wa mutwe bawukoreye basikoti Dawudi ariko aragenda agwera Imana ni duseruka imbere y'Imana tunesheshe nukuri hari umuririzi wavuze ngo uwo munsi w'ibirori Imana ishimwe ngo tuzorimba uzotera ukuboko kushaka kuzoba wanesheje kandi uzobugiye guhabwa izo wakoreye ariko izo wakoreye mubyishimo ngo araza ngo bari gushika abagore ngo bararirimba abagore ngo bama bahaguruka ati muze natwe turirimba twa turwana ariko turirimba ngo baravuga ngo Sawuli ngo wishe ibihumbi ariko Dawudi ngo yishe inzovu ako kandi kinderera mu mutima wa Sawuli amushingira karimu ngo buci ariko ngo kabemu zabindu no mwigisha yatwigishije nabyumvishe cyane uyu mushitini yasiyo nukuri simuzi none mubonye ariko yavuze ibintu numva bishitse mu mutima wanje kandi Imana ishimwe kuko abasore bacu
bahaye bamenye ijambo ry'Imana. Tidusaze yubusa haba nubwo tuzosaza tukicara muzorisigarana kanisa, kandi kanisa ni imfizi yacu. Imana ishimwe, ni imfizi ya data. Abahungu n'abakobwa bakwiriye kurivugiramo bakayamamaza Imana yacu, ni imfizi yacu. Kitwa dushaka kuko ryonagira ikibazo. Imana ishimwe. Zengo yavuze ibintu bine ngo byishikanise ubunyi, ariko cyane intandaro yabi kazusaba gurube aho byavuye no kutagira ibyishimo. Bya bindi birinjira umuntu ntaza bikidaje vide ntibikunda. Iyo ibyishimo bisohotse birya bizabyinjira, birya wavuze n'ibindi utavuze n'ibindi naje ngo uvuga bikama biyiza kera umuryango kayi n'ibyishimo. Kandi ngo yababajwe nuko muri umune we ngo atanze ituro ry'Imana iraryemeye, ararakara. Imana atesekaye kora numara gukora gutya ndamakwemera ubunyi ndakurinze, kandi aruhara muga ati dore bizaha biri kubitugatuga biri hano ku mwango kinga cyane numara ukore ndamakwemera ubunyi. Aha turanemera ati ndamwica yo kere yake ngo biraza. Umuntu ntaza yicara gutyo. Iyo ibyishimo bishize zangeso zose batubwiye zamaze zikinisha. Siko byagendeye Abisiraheli. Abisiraheli Mose ababwira ngo nimuze tugende, barishimye igitangaza. Ngo baramubaza ngo ese ni yihe Mana? Ngo arababwira ngo ni Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ubwo ari iyo ni yacu, ni ikimenyetso ke. Imana ngo iramubwira ngo ngiyi inkoni nguhaye, si burya yerambikaga hasi hinduka inzoka, abo mu Egiputa bakora izindi irazirya. Abisiraheli bati nukuri ni Imana, kuko twayimenyereye ikoze igitangaza nk'ibyo twamenyereye kera. Batangira kubimenya. Burya abana b'imfura bari ko bafacanga ibikeri cyangwa inda, ni ikintu cyari ko cemeza Abisiraheli. Baravuga bati no mugabo agiye kuduhagurutsa, kandi ni umugabo turakwemeye, haguruka tugende. Siko twagaza turirimba karirimbo kavuga ngo bashira ubwoba. Babumazwe niki nuko bahe babona ivyo Imana ihayiko, ngo baravuga ngo nukuri Imana ntituzoyipfa tizoduterera. Bashira ubwoba baragenda barataha. Bava aho ngaho ngo baje gushika kuri Shamu, babona uruzi, babona Farawo. Iburyo n'ibumoso ntaho baca, imisozi n'ubutayu bwotsa. Ngo nukuri Mose we. Batangira kugaruka. Mose ngo Imana ngo iramubwira ngo Mose nawe ugiye kuba nkabo, naguhaye iki? Ati yankora. Ati itunguruzi. Ayitunguruzi barajabuka. Ngo bafate hakurya bose bararirimba ibyishimo bibavye. Uzosome neza ibyishimo byabo bazabavuga ni harya bajabutse. Kandi Imana yari imaze kubakorera ibintu byinshi cyane. Rimwe umuco wari kubi wabo umwijima ukaba mu Egiputa. Abana babo barakira, abo kwa Farawo barapfa bose. Ibyo ngibyo birabemeza. Ariko ngo bajabuke bageze ahantu ngo ni Kadeshi, imitima yabo ngo iragaruka, ibyishimo birashira. Ngo bishira. Imana ibwira Mose ati bano bantu ngiye kubica, ubwo ibyishimo byashize hasigaye gukora ibibi gusa. Iyo ibyishimo bishize hagiye gukorwa ibibi, reka mbice. Bwaca mu gitondo ngo bakabwira Mose bati Mose duheze ibyo kurya. Mose ngo abwira Imana ati ndabaheze ibyo kurya. Ikabaha amani, mu gitondo bakarya bagahaha. Ese mu rugendo rw'Abisiraheli Imana gusa bahawe? Oya. Muri Zaburi ibice 78 na 22 biravuga ngo yabagwishirije Imana bararya barahaha. Ngo baheza n'amasaka yo mu ijuru, niko bivuga. Ngo ibaheza n'umutsima w'abakomeye. Haso Zaburi 78 na 22. Izo ngibyo bavuga umutsima ikawubaha, bavuga amasaka ikabaheza amasaka yo mu ijuru ataraya ngaye n'inyama. Bavuga inyama ikazisana bugaca mu gitondo buri muntu agatoreza ashaka bati murye. Ariko ngo Imana yazibahaye yarakaye ngo iravuga ngo ubwo mutagifite ibyishimo ngo murazirya, ariko ngo buzoca mwese muhaye muturubwangati. Kandi ni igitangaza. Bararya bavuga amazi Imana ikayakura mu rutare.
ariko barayibura buriza bararuha ibyishimo birashira rwose kandi nico bapfuye n'Imana. Imana ngo iravuga ngo ubw'ibyishimo bishize yewe muntu uri muno utakigira ibyishimo kandi hari ibyishimo by'amoko menshi. Paulo yavuze ngo muze mwishimira mu mwami. Imana ishimwe n'ibyishimo zo mu mwami, si ibyishimo z'uko wambaye, z'uko utunze, z'uko ufite akazi, z'uko wahaze, z'uko ukomeye uri muzima. N'ibyishimo habe n'umunsi utahaze, n'ibyishimo n'umunsi urwaye, n'ibyishimo n'umunsi wapfushije. Imana ishimwe. Bene ibyo nibyo bya bindi nibyo yavuze ngo muje mwishimira mu mwami. Yewe nongeye kubivuga ngo mwishime ineza yanyu mwe n'abantu bose umwami wacu ari bugufi. Ibyishimo byawe ugira Imana kera yarabigeze yarabimenye. Nimba uza wishima kuko uhaze, ibyo si ibyishimo by'Imana. Kuko umerewe neza wabyaye habe n'ingumbi zinezerwa uzayishima, hari ikibazo n'ukuri. Cyangwa ukishima kuko ugifite abana bawe n'umukwiro, ariko Imana izibigera kandi kugera ibyishimo byawe ikamenya ikiro cyabyo, ikamenya kuremera kwabyo, icyo ni ikibazo. Ukaza wicara uhayigira ngo uri kuranezererwa Imana, ariko Imana yareba ikabona siwo, si umunezero uturuka ku Mana. Muze mwishima, muze mwishimira mu mwami. Umunezero uturuka ku Mana, uturuka kuri Yesu, uturuka ku byo yakoze, uturuka ku Mwuka Wera. Yati dore zino ntare biva no kwa Sawuli byinjira mu wiwe. Umugore ntimuzi kuko bakoroganye, kandi Dawudi ngo yanezerewe isanduka rije, ngo araririmba aranezerwa arabyina aratamba. Umugore ngo ahagarara mu idirisha, atariko kugira bene uriya mugabo ni igitangaza ko jeje isoni mu. Dawudi ngo aje guhindura ihuzo. Mwari mwana aje guhindura ihuzo, yinjira mu nzu aje guhindura ihuzo, izindi icuya cyazi ngo araza ngo aje guhindura ihuzo, asanga umugore yahagaze atariko Dawudi. Bene wa mugore uzo wamuturumbura amaso ukabura aho winjira. Dawudi undi ati ni wabaye ute, undi ati nagize kuriya kuragira ute, ukuwe kurabyina imbere y'abantu. Tureke ngo abantu bawe babyine wewe mwami. Dawudi atari nico, undi ati nico cyakubabaje gutya, ngo akazamabanza akivungira ngo hajurira n'ukuri. Cyane ko umukobwa watese wa Sawuli yakuriye mu butunzi aja no mu bundi butunzi, aja ku ntwari, ariko akababazwa n'ikintu cy'umunezero. Ibyishimo kizababagamwe kwa Sawuli, n'inzita zinezerwa kwa Sawuli. Aramubwira ati yewe wa mugore we nico cyakubabaje, ati nico gusa, uba waretse abandi bakabyina. Ngo aramubwira ngo naragukoye ngo tuzobyare, ariko kuvuga ngo uzobyara abana basa nawe cange basa naso mutazamwishimira ibyiza, reka nkuvume ureke uzushumbira gusa, uzorinda upfa. Urubyaro uzosura gushakire ku bandi bagore, noza kubyara umwana umeze nkawe naso. Ibyishimo byanyu byarashize. Ngo aravuga ngo uhereye none mpagaze hano Dawudi umuntu wishimirwa n'Imana tukabyara yari nzapfa. Amuziza gusa kuko yamugwanije ngo yishime. Bene data, iyo twishima Satani ntazamererwa neza. Kandi ikintu Satani azashaka kutunyaga, Satani yo kunyaga inka ariko atari arege. Burya zatunyaga inka cyangwa akakunyaga amafaranga cyangwa akakunyaga iki, aha yashaka ngo umunezero ushire wo mu mutima. Ni kizirwa tizijana inka, ntizirya inka, tijana amafaranga ntiyo yakoresha. Nabirya bintu byawe byose bizabyibwa, si ukwibwa ngo none ngo ariko Satani, si Satani yakoresheje umuntu, ariko Satani ubwayo ndiyo jana ihuzo abantu bose raza hari ahantu. Ari Satani yonyine mwenyewe tiyoza ngo ije mu rupango rwabuje kwiba amahuzo, yokoresha abantu kugira ngo biba amahuzo, ariko yashaka ibyishimo. Niki zishaka iyo urwara indwara zose bihayishaka ngo babare ureke kwishima. Ibi byose tugira biza bitugora mu isi ni ugushaka ngo itubuze ibyishimo gusa. Ibi yiturukaho hari bimwe biza bituruka ku Mana, ihayishaka kureba nimba uyizera ukomera. Kabyabiri by'Aburahamu yatinze kubyara birya n'ibyayo n'iby'Imana, ariko yari yanganye. Turarangije bene data, tugende dushaka ibyishimo.
tugira ibyishimo zo mu mutima biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka na vino. Pawulo kandi yarabivuze hano mu gitabo cy'Abatesalonike, aravuze ngo mwishime iteka. Ese wo kwishima iteka? Turwaza tugira ibibazo, ariko ibyishimo ntibiza bihura n'ibibazo. Imibiri nizihura n'ibibazo twebwe abantu, ariko ibyishimo n'ibyiteka ryose. Dawudi yarusha aravuga ngo narishimye ngo ubwo bavugaga ngo tuje mu nzu y'Imana i Yerusalemu. Tugende dushaka ibyishimo. Umuyumbu utagira ibyishimo reka kwiyitirwa zina. Umupasiteri utagira ibyishimo reka kwiyitirwa zina. Haba nubwo wowe uzuhanura ariko utagira ibyishimo reka viyo ngiyo, ibyo si ibyawe. Ariko ibyo dukora n'ibyishimo ni ukuri, nibyo bituruka ku Mana. Kandi Imana yavuze ngo tugire iyo mbuto y'ibyishimo. Mwishime, yewe nongeye kubivuga mbisubiyemwo, nico mbasengeye Abafilipi, ndabasengeye ngo mwishime iminsi yose, kandi neza yanyu imenywe n'abantu bose umwami wacu aribo. Imana ibaheze umugisha muri kino gitaramo cy'Abayumbe. Mugende mushaka ibyishimo, kandi ibyishimo biva ku Mana, biza birusha abandi, ntibivuna abandi, ntacyo biza bitwara ku bandi, ahubwo biza bizana ubwunguke. Imana ibaheze. Bashimye.